Umunsi mwiza mutima mutagatifu bakristo bavandimwe, ni kuwa gatanu ukurikira umunsi mukuru w'isakramento mutagatifu ry'Ukaristiya. Duhimbaza umunsi mukuru w'umutima mutagatifu wa Yezu. Iyo bavuze umutima mutagatifu wa Yezu duhita twumva abanyamutima, tukumva imiryango y'abahaye Imana yitwa aba Sacré Cœur, abihaye umutima mutagatifu, tukazirikana amakiriziya menshi yitiriwe umutima mutagatifu. Ahari kuri bamwe tukumva bitatureba cyangwa abandi bakumva ari ibintu bireba abanyamutima nyine cyangwa iyo miryango, nyamara tukibagiza ko umunsi mukuru w'umutima mutagatifu ari umunsi mukuru w'umutima w'Imana yacu. Ni ibintu byiza cyane kumva ko Imana idukunda ikoresheje umutima muntu, kuko Yezu yigize umuntu atura muri twe. Twese tuzi icyo umutima usobanura mu mvugo zose zo ku isi. Ni ukuvuga ngo n'ubu ngubu umutima wa Yezu Kristo ni umutima muntu wunze ubumwe na kamere Mana, noneho uwo mutima muntu akaba ariwo Kristo adukundisha. Guhimbaza umunsi w'umutima mutagatifu benabe n'icyo ngicyo, kumva ko Nyagasani Yezu Kristo adukunda nk'uko nawe buri wese wagize umwanya wo gukundwa akagira umwanya wo gukunda azi aho wiyumva amarangamutima y'urukundo n'uko ubyumva. Umutima rero ntuhinduka inyama yonyine y'umutima wa Yezu, nubwo nawe ari ngombwa cyane uko afite umutima nyine nk'uwacu w'inyama, ariko umutima ukaba rwose icyo uwo mutima, ayo marangamutima asobanura ku muntu uzirikana umutima mutagatifu wa Yezu. Umutima mutagatifu wa Yezu cyangwa se kubihimbaza ku buryo bigaragara, ku buryo bya rusange cyangwa ku buryo bwa kiliziya, byatangiye kuba bikuru rwose, byemejwe n'abapapa mu kinyejana cya 18, 1265, nibwo Papa Clemento wa 13 yemereye kiliziya ya Polonye, yemerera n'amatsinda y'abanyamutima kujya bahimbaza uwo munsi mukuru ku mugaragaro cyangwa se ku buryo nka kiliziya yose. Ariko cyane cyane uwaje kubigira umunsi mukuru wa kiliziya yose ni Papa Pio wa 9. Papa Pio wa 9 yabaye mu bihe bikomeye cyane, ibihe bya revolution y'Abafaransa, ibihe by'induru, ibihe by'ibibazo biremereye. Tuributsa ko ari nawe nyine wemeye ubutase mu cyaha bwa Bikira Mariya, ariko ni nawe watumye ku buyoboke guhimbaza umunsi mukuru w'umutima mutagatifu bikwira muri kiliziya yose, ubwo mu mwaka w'1856. Vuba aha 1956, ubwo ntarutse izindi nyandiko z'abapapa, ariko iyo ngiyo mpamvu nyibuze nuko ushaka kurushaho gusobanukirwa iby'umutima mutagatifu ko kiliziya ibona, wasoma iyo baruwa encyclique, ibaruwa nkuru ya Papa Pio wa 12. Ubwo bahimbazaga umunsi ngarukamwaka nyine hashize imyaka 100, umunsi w'umutima mutagatifu ubaye umunsi mukuru muri kiliziya yose. Noneho Papa Pio wa 12 yandika ibaruwa yise Aurietis Aqua. Aurietis Aqua, iyo baruwa akaba ari nkayo ivuga muri make teologiya, spiritualite, ubuyoboke bwose butwikiriye inyuma y'umutima mutagatifu wa Yezu, n'impamvu tugomba kubaha uwo mutima mutagatifu wa Yezu. Muzero ko ari umwaka w'1918, ariko ubuyoboke bw'umutima mutagatifu wa Yezu byatangiye kera, byajyanaga n'ubuyoboke abantu bagiriraga ubumuntu bwa Yezu. Iyo Mana yigize umuntu, iyo Mana ifite amarangamutima nk'ay'umuntu, niyo byabaye nk'imbarutso yo kuyoboka umutima mutagatifu wa Yezu. Mu kinyejana cya 12 cyangwa na mbere yaho, byagumye gukuzwa no kwigishwa n'abamonaki n'abafransisikani. Turazirikana nka Mutagatifu Bonaventura, ni uwa mbere rwose wagaragaje ubuyoboke bw'umutima mutagatifu wa Yezu, undi abantu bagomba kuwemera. Ariko hari n'abandi batagatifu benshi dufite nka Mutagatifu Gertruda, ngo bari abantu b'ababikira ba contemplative, yaba Gertruda, yaba
Matilda aho bagize ubuyoboke bukomeye cyane ku mutima mutagatifu wa Yezu. Mu kinyejana cya 16 abapadiri b'abayezuwiti n'abafurere b'abayezuwiti bagiye uruhare cyane cyane mu kwamamaza umutima mutagatifu wa Yezu, aho cyane cyane batsindagira nyine ubwo ubumuntu bwa Nyagasani Yezu Kristo. Muri bazilika iri i Roma yitwa bazilika ya Yezu y'abapadiri b'abayezuwiti nyine, hari ishusho y'imyaka myinshi cyane muri iki gihe ishushanya umutima mutagatifu wa Yezu, kubona Yezu afite umutima we mu ntoki ari kuwuduha, Yezu ari kuduha umutima we. Iyo ni n'indi shusho nayo ikomeye cyane yatanye muri iki gihe mu ijana cya 16, ariko muri icyo gihe niho dusanga umutagatifukazi ukomeye cyane Margarita Maria Alacoque. Margarita Maria Alacoque Yezu rwose noneho yaramwiyeretse inshuro ubugira kane amwihishurira, ariko ku nshuro ya kane mu mwaka w'1625 noneho aza mu kumwiyereka aza kumwereka umutima we, aza kumwereka umutima we. Hamwe bavuga bati umutima wakunze abantu cyane, rwango n'inabi. Ibonekerwa ibyo by'umunsi amwereka umutima we ni impamvu ari ingenzi cyane, nuko ariho yamweretse amashusho ane yagize uwo mutima. Hari umusaraba nyine, ubwo nari ku musaraba nkamena amaraso yanjye, nibwo umutima wanjye wose naberetse icyo ari cyo, mbereka urukundo mbafitiye, mbereka uburyo mbabona, mbereka n'icyo mbifuza. Ntacyo Yezu yashigaje mu gihe apfiriye ku musaraba, ati icyari gisigaye ni umutima wanjye nawo ndawubahaye. Imana Data iravuga iti uwo nari mfite kugira ngo mbereke uburyo mbakunda birenze urugero ni umwana wanjye, noneho nimubone nawe ndamurekuye. Hakaza rero amahwa akikije umutima mutagatifu wa Yezu, agaragaza nyine icyo abantu bitura uwo mutima mutagatifu wa Yezu. Uwo mutima udukunda cyane ukadupfira ku musaraba, abantu bakamwitura kumwirengagiza, bakamwitura kutamwitaho, bakamwitura ubugizi bwa nabi, bakamwitura kumucumurira. Niko hakunda mbese ushobora gukunda umuntu ukamuha urukundo rwose, bakwirega ko nta kintu biyaha kugendera kure. Ibyo ngibyo abantu bagiye bakomerekera mu rukundo barabizi. Buri muntu ashobora guha umuntu umutima we wose, noneho we akakwitura ukwirengagiza no kugushyira ku ruhande. Ibyo rero nibyo Yezu yaciyemo, ariko kubicamo no kuba byereka mutagatifu Margarita Maria Alacoque mu kugira ngo akumvishe ko ibyo bikomere byawe wagiriye mu rukundo ntabwo ushobora kubyomora wowe ubwawe, kuko ibikomere by'urukundo ni ibikomere bya roho mbere yo ibikomere byo ku mubiri. Bishobora kugira ingaruka ku mubiri n'ibyo ho kandi uko birazigira, ariko mbere na mbere ni ibikomere bya roho, ni ibikomere buroho. Wowe wese uba wangiritse guhera ku bantu kugeza ku musatsi. Ibyo bikomere bya kugira ngo ushobore gukira rero bizakizwa n'uwakomeretse kuturusha, ari we Nyagasani Yezu Kristo. Mu gihe mwari amahwa amushingaga mu mutwe, mu by'ukuri akayumvira mu mutima we, ntabwo akira urubanza abayamushinga, ahubwo aravuga ati noneho ibikomere ndi kugira nibigende byomore abo bandi bose bakomerekeye cyane cyane mu rukundo rudashyitse. Umunsi w'umutima mutagatifu ni umunsi wo kuzana ibikomere byacu mu rwego rw'urukundo, tukabishyikiriza Kristo kugira ngo atwomore. Hangandi kuzirikana ngo zabakundanye nyuma bagahemukirana bagatandukana, cyangwa se umwe agasigara wenyine, abagize ubucuti n'umuntu mu gitondo akaguhemukira kubera umwanzi cyangwa kugambanira, umugabo n'umugore batandukanye bafite urukundo, abasore n'abakobwa bahemukirana, abo bana bavutse muri ubwo buryo bwose bwo mu buhemu, aho bose bafite ibikomere. Ariko hari n'abandi nyine birumvikana, cyane cyane ukomeretswa n'umuntu ukunda cyane, ukabona ntacyo bimubwiye, urukundo rwawe ntacyo rumubwiye. Abo bose Yezu arabakiza biciye muri ibi bikomere bye yagiriye ku musaraba. Hanyuma rero ishusho ya gatatu ni inyama nyine y'umutima, igaragaza ko Nyagasani Imana yacu ntabwo afite umutima w'ibuye, afite umutima w'umuntu rwose, wa wundi ushobora kubabara, ugashobora kwishima, ugashobora kutwumva, cyane cyane ugashobora kutubabarira ku buryo budasubirwaho. Ishusho ya kane rero Margarita Maria Alacoque yabonye ni rya cumu, ni cya cyuho kiri mu mutima wa Nyagasani Yezu,
hahandi icumu ryaciye hagasohokamo amazi n'amaraso. Iyo naho ni indi shusho Marguerite Maria Alacoque yabonye. Ririya icumu ryaciye mu rubavu rikinjira mu mutima wa Nyagasani Yezu. Abakurambere ba Kiliziya babibonyemo ivuka cyangwa isoko y'amasakaramentu duhabwa. Turuka ko umuntu wa mbere wafunguriwe urubavu hagasohokamo umugore ari Adamu. Numa ngo haremwa Adamu, Imana yasinzirije, nako haremwa Eva, Imana yasinzirije Adamu mu rubavu rwe, ikuramo umugore imutereka hariya. Abyutse aravuga ati dore aho nabereye, mbonye ubwiza bwanjye, mbonye ishusho yanjye, mbonye igisingizo cya mbere cyabaye ku isi, cyabaye igisingizo umugabo yabwiye umugore. Navuga nti wabe mutoma wa mbere. Umugabo yabwiraga umugore imbere y'Imana ati dore rwose ibyo mbonye ngiye. Ibyakurikiyeho turabizi. Yezu arapfira ku musaraba, nawe yasinziriye mu rupfu. Uriya musirikare w'Umuromani agafite icumu akarikubita mu rubavu rwe, batubwira ko yakomerekeje urubavu, ariko ryaragiye rikubita umutima, hasohokamo amaraso n'amazi. Ibyo nyine bikaba bishushanye n'amasakaramentu yose, by'umwihariko Ukaristiya na batisimu, ariko ntandi yose. Kuko aho ngaho Kiliziya niho yatangiye kuvukira. Kuvuga ngo umugore mushya yakomotse muri Yezu Kristo ari ku musaraba ni Kiliziya. Guhimbaza umutima mutagatifu wa Yezu no guhimbaza niyo Kiliziya yavukiye ku musaraba, bikomotse muri iryo cumu nyine nako bikomotse muri uwo mutima wa Yezu wafungutse, kugira ngo dushobore kwakira amahoro n'ibyishimo. Nibyo turi busangira mfite mu masomo y'uno munsi, cyane cyane mu Ivanjiri. Ivanjiri tuzirikana uno munsi ni ya Yohani umutwe wa 19. Hamwe batubwira Yezu amaze gutanga, umusirikare agakubita icumu mu rubavu rwe, hakavamo amazi n'amaraso. Amazi tuzi icyo bisobanura, ni ukutwoza, ni ukuduhanagura, ariko ni n'ubuzima bushya nyine, batisimu, ubuzima bushya duhabwa iyo twakiriye Nyagasani Yezu Kristo nk'umukiza akaba n'Imana yacu. Amaraso ku Muyahudi, amaraso ku muntu wese nibwo buzima. Ya maraso yabushizemo nawe ntabwo bukiriho. Noneho amaraso ya Kristo aza kuyungurura yacu, yo twemera ko ku munsi w'umutima mutagatifu Nyagasani Yezu aza gukiza n'izo ndwara zose zifitanye isano n'amaraso. Ndavuga za kanseri zinyuranye, aha ndavuga indwara nka za sida, aha ndavuga indwara z'imyijima, aha ndavuga indwara z'impyiko, aha ndavuga indwara z'uruhu, indwara yose. Mbega ushobora kwanavuga n'iza virusi z'iki gihe turimo. Indwara yose igira itya ikagera mu maraso y'umuntu. Nyagasani Yezu Kristo ku munsi w'umutima, kuko umutima wongera ugafunguka, nkuko hano n'ubundi twafunguriye kutwakira, ni naho atanga ingabire nk'izo ngizo. Ariko hari ikindi bisobanura. Umutima wa Yezu wakingujwe icumu, ntabwo wongeye gukingwa. Mu isezerano rya kera batubwira mu ngoro ntagatifu ya Yerusalemu ko ubushyinguro butagatifu bwari ahantu bubitswe, rimwe mu mwaka akagira umuherezabitambo wenyine urashobora kwinjiramo. Ngo ariko umusaraba wa mubambiko wose warashwanyaguritse, noneho hose harakinguka. Byabushanyaga mu mutima wa Nyagasani Yezu Kristo. Uvuga ngo umutima wa Nyagasani Yezu Kristo, buri wese muri twe afitemo umwanya we. Nta n'umwe ushobora kubura umwanya mu mutima wa Yezu. Umutima we urafunguye. Ni ubuhungiro bw'abantu bose, ni ibyishimo by'abantu bose. Nta n'umwe uri kure ya Yezu keretse ushatse kwishyirayo. N'ubwo yanditse umwana w'ubutakare, ni ukuvuga Yuda n'abameze nkawe, ariko nta n'umwe uri kure ya Yezu. Umutima we urakinguye. Ibyo waba warakoze byose, icyo waba uri cyo cyose, ntabwo yameneye amaraso yo ku musaraba kugira ngo akine, yamenye kugira ngo wowe nanjye dushobore kugira umwanya mu mutima we twishime.
urumva rero nta nkuru nziza nk'iyo ngiyo ku mutima mutagatifu wa Yezu. Ibyo rero nibyo Yezu yahishuriye mutagatifu Margarete Maria Alacoque, ariko uko muri kubyumva ntabwo ari bishya, kuko murumva ko inyigisho za Kiliziya nyine bivuga ngo Kiliziya yamye yigisha mbere na mbere hose ubumana bwa Kristo, ubumuntu bwa Kristo. Noneho mu isezerano rya kera, isomo rya mbere twumva uno munsi mu gitabo cy'umuhanuzi Hoseya, aho batwa umutwe wa 11 batubwira nyine uburyo Imana yadukunze, idukunda kwa kundi umusore akunda inkumi, kwa kundi umugabo akunda umugore uko ushobora kumwitangira, ati gihe ubwo birarenze. Ni byiza cyane ko munsi w'umutima mutagatifu no mu buzima bwacu bwa buri munsi kumva ko urugero dufite rutwumvisha urukundo Imana idukunda ari umutima. Umutima nka domaine ya sentiment, umutima nka domaine hahandi ushobora kwishimira aho ubabarira, aho amarangamutima yose aherereye, ariko n'ahandi haba ushobora no kubabarira ukababara ukumva rwose umutima wagiye. Ibintu bitangaje nyine kubona akenshi abantu baburiwe urukundo cyangwa se batakunzwe cyangwa badafite urukundo muri bo, akenshi bakunda kwicwa n'indwara y'umutima. Umutima urahagarara kubera ko abura urukundo, ntaryame, ntasinzire, ntarye, ntabeho, noneho umutima ukananira ukavuga uti ndarekuye, cyangwa nta rukundo ufite, cyangwa se wanze kwakira urukundo, cyangwa wanze gutanga urukundo, cyangwa se basi waranzwe nyine. Noneho nawe ntibashobora kuvuga uti no muri ubu rwango ndi kugerwaho, reka ndukure nk'ibyishimo ndebe ukuntu ntaruhinduramo urukundo. Uwo ni umutima wa Nyagasani Yezu nk'umukiza, akaba n'umwami wacu. Yezu rero uko tubibona, wavuga utese uwo munsi w'umutima mutagatifu nkanjye uwuhimbaza none bimariye iki? Ibintu bitatu gusa ngiye kuvuga nihuta. Icya mbere ni uko umutima mutagatifu kuwuzirikanaho aribyo bitwereka mbere na mbere isura nyakuri y'Imana yacu. Imana yacu ntabwo ari Imana idafite amarangamutima, ahubwo ni Imana ituri hafi. Icya kabiri bitwereka kandi naho gikomeye, muri iki gihe turimo, kubera kwita kuri ibintu bya tekinoloji na tekinike n'ibiki, no kwiruka abantu biruka ku bucuruzi no gushaka gukira vuba, abantu baburira abandi umutima. Abantu barahemuka bakumva ntacyo bivuze. Umuntu yaguhemukira pe kandi akumva ari ibintu bisanzwe, cyangwa umuntu akaza akagutwara ibyawe, noneho ukabona ntacyo bimutwaye, akumva ari uko bigomba kumera. Ngo umutima mutagatifu kino gihe urakenewe cyane. Abantu babyo bataye ko ni gute abantu babuze umutima ku buryo umuntu ahemuka kandi akagumya kwishima. Ni gute abantu babuze umutima? Umuntu w'umugome, umuntu w'umuhemu, umuntu w'umunyaburyarya, umuntu w'umugome, baravuga ati uriya nta mutima agira. Imana izagufashe, Imana izamfashe ntitukabarwe mu batagira umutima, kuko igitutsi kiba ushobora kuvuga ngo uriya nta mutima agira, uvuga ngo nta rukundo agira, n'uwari umuhanzi yarwakira. Ingingo ya gatatu nandi kuvuga nuko urukundo nyine natwe rudusaba kurutanga. N'Imana idukunda kugeza aho ngaho, ikabikumvisha uburyo umutima wayo umeze, iri kukubwira ngo nawe uko nabigenje ubigenza utyo. Kuri uyu munsi w'umutima mutagatifu wa Nyagasani Yezu rero, ntitugarukire wenda gusa mu kujya mu misa no guhimbaza umutima mutagatifu wa Yezu, ahubwo dutahe tuzi neza ko natwe dushyiriye abandi ibyiza by'uwo mutima. Nyabone niba wapfukamira umutima mutagatifu wa Yezu, ukaronka inema ingabire n'umukira ashobora kuguha uno munsi, nawe nutaha ujye kubwira abandi ati ese muzi n'ibindi, Imana irabakunda. Ese ubibonera he? Imana yutangira umwana wayo dupfira ku musaraba. Ese muzi n'ibindi, Imana idukunda ikoresheje umutima muntu. Ntabwo Imana iri kure yacu, ahubwo Imana iri hafi yacu. Iyo Mana yari idukunda kandi ikatuba hafi, ibaha umugisha, ibaha no guhimbaza neza uyu munsi w'umutima mutagatifu wa Yezu. Amen.
arakoze cyane Padiri Fabian Hagenimana waduhimbiye indirimbo nziza y'umutima mutagatifu wa Yezu, nawe kandi Imana imuhe umugisha.